Nishimwe ndabaramukije mwese muri atandukanye. Turashimira Imana iduhaye umwanya nk'uyu mwiza umunsi wa gatanu n'umunsi w'171 wacu wa Commanding Your Day. Rero Imana ibagire neza. Uyu munsi turi ku gatanu, rero Imana ibaha umugisha. Uyu munsi turasoma muri Zaburi ibice 31 umurongo wa 2 ndetse na 3. Kadusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo Uwiteka ni wowe mpungiraho, sinkorwe n'isoni. Unkize ku gukiranuka kwawe, untege ugutwi, utebuke unkize. Umbere igitare gikomeye, inzu y'igihome yo kunkiza. Amen. Haleluya. Ibintu tugomba gusinyiraho uyu munsi wa gatanu. Birashoboka ko guca mu bikomeye, birashoboka ko Imana wabishaka ukayibura, birashoboka yuko abanzi bakugose, birashoboka yuko ubuswe n'ibindi bintu byinshi bitandukanye, ariko birakubwiye ngo uyu munsi usenge ubwire Imana ngo Mana Uwiteka ni wowe mpungiraho. Haleluya. Ubwire ngo ni wowe mpungiraho, sinkorwa n'isoni. Unkize ku gukiranuka kwawe, kuko ari wowe Mana ikomeye. Haleluya. Ambwire wahungira ku bantu bakorwa n'isoni, wahungira ku bakomeye bakorwa n'isoni, wahungira ku bantu bikomeye cyangwa se kubyo wiringiye bikora isoni, ariko kubw'Uwiteka iyo umuhungiyeho ntawe ubasha gukorwa n'isoni. Ikindi kandi nta n'umuntu ubasha kugira gukiranuka nk'Uwiteka, kuko ushobora guhungira ku muntu wihisha ibintu, wihisha abantu, umuntu akakuvamo, umuntu akagukoza isoni, umuntu akakugaya, ariko iyo wimwiye ku Uwiteka, Uwiteka arakurinda, Uwiteka abana nawe, Uwiteka agucira inzira, Uwiteka agufasha muri byose. Haleluya. Imana ni Bibiliya ivuga ngo abakoremo kubera ni menshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Muvandimwe, iyo uhungiye ku Uwiteka biruta guhungira ku bakomeye, guhungira ku Uwiteka biruta guhungira ku bantu. Haleluya. Uwiteka arabura ngo umubwire ngo Uwiteka we untege ugutwi, utebuke ugize imbere umbere igitare gikomeye, inzu y'igihome nkungiraho. Haleluya. Mu gihe ukomerewe, mu gihe ubona bigoye, zamura ijwi ryawe uvuge ngo nkwiye guhamagara Uwiteka, uvuge ngo ngiye gushima Uwiteka, ubwire Uwiteka ngo yewe mwami we ni wowe nzu y'igihome gikomeye, ni wowe nzu y'igihome cyo kunkiza, kuko nta yindi Mana ihwanye nawe. Yakazana bashekere bokori yabazana. Muvandimwe, zamura Imana, muvandimwe vuga Imana, muvandimwe reka Kristo abane nawe, muvandimwe reka Yesu agutabare, muvandimwe reka Yesu uhamagara agukize. Ijwi ryawe ryo kwinginga reka Uwiteka ryumvire kure, ijwi ryawe ryo kwinginga reka Uwiteka ritabare. Rabakaya nabashekere bokozarabajana. Mana we turagukeneye mwami, mwami we turakwifuza muri kino gitondo, turakwifuza uyu munsi wa gatanu. Data gitare gikomeye, tujya muri shuguri zitandukanye, reka ubane natwe, reka twigaragarize, reka imbaraga zawe zibane natwe. Haleluya. Reka bozana bashekere bokozari bakori yabazana. Muvandimwe ngaho reka Imana ibane nawe, muvandimwe ngaho Imana reka gucira inzira, muvandimwe reka Imana yumve gusenga kwawe, muvandimwe reka Imana yumve kwinginga kwawe muri kino gitondo aho byatandukanye. Reka Imana ibane nawe, ndagusengeye, reka ibikugoye bitsindwe, reka ibyari biguhagurukiye bitsindwe, reka amenya agaseke yaguhagurukiye atsindwe. Kristo reka abane nawe. Uyu munsi wa gatanu reka uwo munsi w'umugisha, reka uwo munsi w'amahoro, reka uwo munsi wo gukomorerwa, reka umunsi wo kugirirwa neza mu izina rya Yesu. Imana ikugira neza, Imana igucira inzira. Hanyuma rero wowe ukomeje gusenga, ukomeze kwinginga Imana, Imana inabane nawe. Hanyuma icyo nagusaba nuko nakubwira ngo Imana ikomeje kurinda. Ikindi kandi umunsi wawe urarinzwe, Uwiteka Imana iri kumwe nawe. Ngaho uyu munsi wa gatanu Imana ikurinde, Imana igucira inzira, Uwiteka akuyobore muri byose. Ujye mu kazi, ujye mu shuguri zitandukanye, Yesu Kristo abane nawe mu izina rya Yesu. Amen.